dufashe nko mu rwego rwa guverinoma yose ntabwo ibi bintu byatunguranye kuberako urabona havuyemo amatora y'abadepite ubundi nubwo bwose abanyarwanda tumenyereye ko ibyavuye mu matora akenshi bitajya bihinduka cyangwa bitagira ingaruka ku buryo guverinoma yubatse zino mpinduka zari ngombwa kuzijyanye na ariya matora y'abadepite ashize ibyo byo ni kundi byagombye kugenda noneho turebye uburyo guverinoma yubatse urabona ko bavuze ko harimo 50% y'igitsina gore na 50% by'igitsina gabo bigahita binyibutsa ko ejo wundi muri Ethiopia ariko nako byagenze ku buryo rero ndaguje umutwe nkavuga ko hari ushobora kuba yiganye undi ntabwo naba nkabije mbese kuri wowe uyu mwuka inkubiri iri hirya no hino mu bihugu bya Afurika ho abasanzwe bayobora abanengwa imiyoborere irimo igitugu na urabona yuko bigenda bigera no mu Rwanda Iyo urebye wenda nuko wenda tutametiriza politiki yo muri Ethiopia neza ariko iyo urebye uko ibintu bimeze mu Rwanda ubona harimo akantu ko gusa nkaho bigana Ethiopia no gusa nkaho basa nkaho bakora impinduka ariko wagira ngo ntizigenewe abanyarwanda ahubwo zigenewe nk'abandi bantu wenda batasobanukiwe iby'u Rwanda bashaka kwereka ko bakoze impinduka kandi zidahari wenda dukomeje uko nabivugaga wenda kugira ngo nsubize ikibazo cyawe nk'iriya minisiteri y'ingabo kuyiha Albert Murasira ikigaragara ni uko James Kabarebe hari ibimenyetso byagaragaraga nk'aho azagenda nk'aho ananiwe kandi noneho habaye nk'ikintu cyo gusa nk'aho basenye abantu bari ari ibikomerezwa niyo tubonye Musoni agiye tukabona Jacques Nziza agiye tukabona Kaboneka agiye tukabona Kabarebe agiye harya n'undi wundi reka turebe Kabarebe Kaboneka tukareba n'urya Gasana Emmanuel barya ni abantu bafataga ibyemezo bashobora gutuma umuntu abona umwanya uyu n'uyu mu buyobozi bari abantu ba hafi mu butegetsi kuba bari abantu basa nk'abagiye ku ruhande bitweretse ko mu guverinoma isigaye harimo abantu tutavuga ko hari ibikomerezwa birimo bifite byanganaga n'abo bantu subiye rero ku mwanya ku bya Kabarebe ku bya Kabarebe iriya ministeri kuba bayihaye General Murasira ni umusirikare yahoze muri XFR yari lieutenant muri 1994 nuwo muri promotion yawe bita technicien yarangije mu 1989 muri ishuri ko bya gisirikare SM hari benshi wenda bashobora kwibaza bati ariko we ntabwo yaryize ya myaka yose na harabaje banyuramo igihe kitari kinini ariko bari barize bafite za lisanse ni muri urwo rwego ntago we yize ese mu muri ya myaka yose abantu bayigagamo nibyo nari ngiye gusobanura ni promotion yawe bita abatekinisiye niyo mpamvu babise gutyo ni promotion iri hagati ya promotion 2026 na promotion 2025 na abantu baje bakiga imyaka mike yabaje ari abarisansiye nka Murasira yize iby'imibare mathematique muri Université y'u Rwanda aza ari lisansiye noneho hari nabandi baje ari ba ingenieur barize ibindi bintu noneho ku buryo bize igihe gitoya nk'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri gusa mu gihe abandi bigaga imyaka ine rero dufashe nk'ibyo bya Murasira kuba simbuye Kabarebe kuri uriya mwanya kumva ko Alex Safari gusa wenda arashobora guhita batekereza iby'ubwoko bakibaza bati wenda ni umuhutu uhawe iriya ministeri ariko icyo twavuga cyo nuko Albert Murasira ni umututsi bishatse kuvuga ko nubwo benshi bibwiraga ko kera igisirikare cyabo kigizwe n'abahutu gusa ariko n'abatutsi bakibagamo navuga ko yanahunze akagera kuri Goma akaba yaratahutse nko mu kwezi kwa munani muri 1994 kimwe n'abandi basirikare nk'abagenzi be bari muri promotion imwe nk'abitwa ba kapiteni Zidori Bwanakweri na Andre ko wenda bitabagendekeye neza aho bagafungwa ariko batahigiye kimwe noneho rero icyo kindi nakongeraho rero nuko ukurikije imigendekere n'ukira gisirikare ukuntu kiyobowe ubwoko waba uri bwo bwose uri mu XFR wenda bagufata n'ubundi nk'umu XFR ariko tubirebeye mu rwego rw'ubwoko ntabwo twavuga ko ari ministeri igiye mu bahutu cyangwa nk'uko hari abashatse kubitekereza gutyo nkurikije ibyo nabonye abantu babivuga gutyo
ariko yaba umbabari yangu cha mejambo marike matabaro ariko umuntu yavuga ko afitiwe icyizere gisesuwe mbese ko ari n'inkora mutima ya Paul Kagame basangiye ibanga ry'igisirikare ariko banasangiye yuko ngira ngo nk'uko wabisobanuye muri 1994 yari afite ipeti rya lieutenant n'umusirikare ariko ko abantu bavuga ko ari umuhanga ko ari umukozi uko yagiye yongezwa amapeti ibyo wenda nta wavuga ko atabikwiye ariko hari abo yasize rwose bari mu rwego rumwe ibyo ngibyo byerekana yuko ari n'inkora mutima ya Paul Kagame cyangwa wowe ubona nta kintu ntaho bihuriye Ibyo bintu byo kuba umuntu yavuga ngo ni inkoramutima, njye navuga ko byaba bishingiye ku marangamutima kuko nta cyemezo kidasanzwe cyerekana ko umuntu asera afite ubucuti budasanzwe na Kagame, ariko icyazwiho ni uko ari umukozi uzi gukora, akaba ari umuntu uzi kubaha bitewe n'izo nenge z'uko yabaye mu XFR, bituma hari uburyo yakubaha. Ariko uburyo ubushobozi azaba afite muri iriya minisiteri twabubonera kuzaba umunyamabanga uhoraho muri iriya minisiteri. Uwo muntu uzaba ari umunyamabanga uhoraho niwe uzatwereka ishusho y'icyo Murasira azaba ari cyo, niba azaba ari umuntu uri aho nk'ishusho cyangwa azaba ari umuntu uje gukora akazi ke. Ariko Marke, kuba umuntu yarabaye muri XFR, hari abo twagiye tubona bitabujije guhagarara ku maguru yabo bagakora akazi kabo batemera kuvugirwamo cyangwa ngo baceceke ku cyemezo icyo ari cyo cyose gifashwe, nka Generali BM Emmanuel Habyarimana. Ibyo ngibyo abantu babimubonyeho, ntabwo yatinyaga no kubwira Paul Kagame icyo atekereza. Tugendeye kuri Murasira, ndumva iyi myaka yose amaze mu gisirikare kuba yarashoboye kwitonda akagera hariya, ndumva yakomeza kwitonda. Na none njye ndumva twamureka tukareba uko bizagenda, ariko nkeka ko nta gishyashya azahindura kuko n'ubundi yari asanzwe ari mu nzego z'ubuyobozi, ari muri Zigama na iriya banki y'abasirikare. Sinzi rero icyo twa usi bundi wa mugani minisiteri w'ingabo yahindura iki kidasanzwe ukurikije uko buriya butegetsi bwubatse. Wenda nkomeje mu bijyanye na guverinoma, na none Yego. nabonye ububanyi n'amahanga leta y'u Rwanda imeze nk'iyahinduye strategy. Iyo urebye ubona kuba Mushikiwabo yari muri iriya minisiteri, hari ibihugu bimwe na bimwe atoroheranye nabyo, wenda akoresha imvugo zikomeye, ariko hari icyo twakwita mu Gifaransa touche feminine yari iri muri iriya miyoborere y'iri minisiteri. Rimwe na rimwe harimo nk'ikintu cyo kureshya ibindi bihugu, kubyitondera, kubaganiriza baboroheye. Noneho ariko wenda bikaba mu bihugu bya kure. Marike, ubwo nibyo se? Kandi ahubwo yarabwiraga n'abanyaburayi n'abandi bose. Ndibuka ko Ministre Louise Mushikiwabo ntiyatinyaga kubwiza inani na rimwe ibi bihugu by'Iburayi na Amerika. Ariko rero ibihugu bye yabwije inani na rimwe, ariko nkeka ko ari nk'Ubufaransa igihe yavugaga Perezida François Hollande, cyangwa abazungu bamwe na bamwe muri za Human Rights Watch. Ariko iyo urebye mu rwego rwa Afurika, yagerageje kwitwara neza, cyane cyane urebye uburyo yagiye abonana n'abayobozi b'ibihugu byinshi bya Afurika n'ahandi. Yagerageje kugira ntuze abatasuzuguye, yabonaga ko u Rwanda rudafiteho inyungu, yagerageje abandi kubafata neza, arabubaha. Ariko rero impamvu mbona hari igihindutse ni uko urebye nka Minisitiri Olivier Nduhungirehe, uriya munyamabanga wa leta, we nubwo bamugabanyirije akazi ntabe umunyamabanga wa leta kuri minisiteri yose y'ububanyi n'amahanga, ahubwo akaba umunyamabanga ushinzwe uriya muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Ubona ko diplomasi yaho izagorana ukurikije nk'ibintu yandika ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane yibasira nk'abantu nk'igihugu cy'u Burundi cyangwa yibasira igihugu cya Uganda, ku buryo rero nibaza ukuntu iyo diplomasi izaba imeze. Ikindi ndibaza ikibazo Richard Masozo, uriya Richard Sezibera yagiranye ibibazo burya na agitegeka uriya muryango wa East African Community, yagiranye ibibazo na biriya bihugu. Ku buryo rero abantu babiri
bose batameranye neza n'abantu bo mu karere ko ari bo bafasha ubanyi n'amahanga bw'u Rwanda nkeka ko diplomasi y'u Rwanda muri kano karere mu minsi imbere zabitameze neza zabitoroshye yaho icyo nicyo kintu navuga abantu bavuga yuko ari kongwa ari umuntu uzu rwego rwa diplomasi ngo kuko acisha make kandi akamenya amagambo akoresha wenda tuzareba uko bizagenda ariko abantu bavuga ko we kwashobora kuzirinda za mvugo zikarishye zo kubwira abanyamahanga umuntu abakwiye kuba yabana neza nabo cyane cyane ko ayihawe mu bihe bitoroshye hagati y'u Rwanda n'ibihugu duturanye mu bihugu duturanye byo keretse niba koresha politike yo kongera gusasa inzo wenda bagasubira inyuma mu byo bari barimo bakabivamo ariko icyo nzi cyo nuko muri uriya muryango wa Afurika y'Uburasirazuba Sezibera yahasize amateka atari meza ku buryo ibihugu byinshi bitamurebaga neza noneho kongeraho Nduhungirehe nawe usa nkaho afite diplomasi twavuga mu gifaransa iri agressive imeze nkaho ayo guterana ibipfunsi ku buryo rero twibaza ko wenda ku rundi rwego nka mushiki wawe wenda ashobora kuganira ko buriya nubwo agiye muri uriya muryango hazaba bakure hari ibyo azabafashamo bimwe na bimwe ariko nge mfite impungenge kuri politike ya karere biragaragara ko izabagora kubera ibyo byose namaze kuvuga naho ku bindi byose muri guverinoma muri rusange hari ikintu cyagaragaye wenda sinzi niba ari cyo kwereka abanyamahanga cyangwa iki ariko urabona ko hari ikintu cyabaye kimeze nk'icyo gushyira abahutu imbere niko ba benshi babibonye ariko kuri njye gukora isesengura nabonye nta cyahindutse ariko hari abantu bashoboye nko kwibaza bati iriya ministeri ya y'ubutegetsi bw'igihugu kuyiha Shyaka Anastase yari umukozi mwiza ukomeye usanzwe ukomeye muri leta kuko yatekaga na kiriya kigo cy'imiyoborere ariko n'umuntu wari ufite se wari ufungiye jenoside ubwo kandi noneho bizwi ko ari umuhutu ubwo rero hari ababibonye nkaho ari ugushaka kwiyegereza abahutu hari n'ikindi wenda cyuko wenda hari abantu bamwe na bamwe bibaza ko hari ministeri zimwe na zimwe nk'iriya ministeri y'ubucuruzi ya uriya mu udamu witwa Soraya hari abibajije ko wenda nabyo byaba ari uburyo bwo kwegera abahutu bahunze kuko nawe ava mu muryango twavuga ko ari abahutu bahunze sinzi rero ariko ibyo nibyo n'umwuka uri ku mbuga nkoranyambaga ntago navuga ko ari ibintu biri twavuga ko biri umuntu yaba yahereyeho oya ni kuri ibyo ni ukuri bava muri ayo moko ariko nkurikije imikorere y'iriya guverinoma ntabwo ari ibintu umuntu yashingiraho cyane kuko wari wasobanuye ko hari nuko bishobora kuba ari ibishaka gutanga isura yuko abantu bahabwa imyanya kubera ko bayikwiye kandi amoko yose akibonamo kuri wowe wakomeza gushimangira icyo cyangwa ahubwo ubibona nk'ukureshya cyangwa kwereka amahanga yuko icyo kintu cyo guhurira mu butegetsi kw'abanyarwanda ari impamo mu by'ukuri ni iki njyewe nashingira ku makuru ye ari icyegeranyo cyo gukorwa na ambasade y'Abanyamerika gisobanura ko mu myaka iri imbere u Rwanda rushobora guhura n'ibibazo kubera ko ubutegetsi bwihariwe n'abantu bamwe na bamwe b'ubwoko bumwe ntago bahishaga bavuga ko ari abatutsi ho ariko icyo cyegeranyo cyari cyegeranyo tutavuga ko cyasohotse cyane mu itangazamakuru ariko ni ibintu byasohotse kuri rwa rubuga rugera rusohora amabanga rwitwa Wikileaks kandi cyari cyo mu 2008 ubwo rero bishatse kuvuga ko zino ambasade na bino bihugu byose bitera inkunga u Rwanda cyangwa biri mu Rwanda biba bizi umuyobozi n'uyu n'ubwoko bwe ku buryo rero rimwe na rimwe iyo bakoze impinduka nk'izi ngizi abantu muri ibyo bihugu iyo mibare barayibona bakagerageza kwishyira bakayishyira ku munzari no bakavuga bati hari ikintu cyahindutse wenda bikurikije ubwoko nubwo abo bantu bahawe iyo myanya akenshi bigumira muri wa murongo wa FPN bagira icyo bahindura ariko nk'abantu babibonera hanze akenshi bashobora kuba bahita babona ko wenda nta moko yose ahagarariwe nubwo bwose twavuga ko abenshi baba bari muri ya leta babihagarariye ubwabo none se
hari ikintu kindi wavuga kuko urebye nta mpinduka nini cyane ku bandi basigaye yabayeho nka ba Dr. Vincent Birutabo bakomeje ba Dr. Mukeshimana baracyayirimo ba Dr. Gashumba n'abandi sinzi niba hari ikintu wenda wavuga kubijyanye n'iriya ministeri y'ububanyi n'amahanga kuko nayo ni ministeri ngira ngo idapfa guhabwa uwo ari we wese kabone naho yaba afite ubushobozi hari abantu bajye bavuga yuko nka urebye abantu bakurikije iby'abantu baba bakorera buriya butegetsi iyo urebye nk'ibya ambasaderi Olivier Nduhungireho abantu ko baba bamuvuga babona ntacyo adakora ngo avugire buriya butegetsi hari abamubonamo ubwo bushobozi bwo kuba akora ibyo buriya butegetsi bwifuza hari ikintu gito mu gusoza wavuga nko ku mugabo nk'uyu iyo abantu bamushyiraga wabonye yuko bari bamushyize mu rutonde rw'abantu bashobora kuyihabwa ariko wabonye ko nyine suko nguko byagenze hari akantu wabivugaho mu gusoza mu gusoza ngiye icyo navuga urabona nk'ino ministeri y'ububanyi n'amahanga ni ijwi rya guverinoma ni ibintu ni ijwi rigomba guhabwa umuntu wizewe cyane cyane wahere wo muri FPR iki gihe ntabwo ari cya gihe za ministeri ihabwaga abandanije imana cyangwa ba Gasana kijya gihe u Rwanda rwari rukishakisha ariko muri ino myaka ya vuba ahangaha hakenewe wa muntu uzajya kuvugira buno butegetsi aburima bwemera atari wa muntu wa wundi bakeka ko yabuzanywemo na opportunisme cyangwa yajemo guhaha cyangwa ikintu nk'icyo ya ndagira ngo rero akandi kantu nongeraho kanyuma gatoya mu isegonda rimwe nuko zino mpinduka muri guverinoma zakuyemo abantu basa nkaho bari bakomeye muri leta kuko iyo urebye nkakaboneka ingufu yari afite ukareba ingufu kabarebe yari afite ukareba ingufu Musoni yari afite kuko buriya Musoni bamujyanye kure ukareba ingufu Gasana Emmanuel yari afite uretse ko n'ibya Gasana nabyo umuntu ashobora kwibaza niba bidafite aho bihuriye na biriya bitero byabaye mu majyepfo bakaba bashaka kugira ngo hajye umuntu uyo usobanukiwe cyane n'ibintu by'umutekano ariko twavuga ko yabaye nk'uwegereye ku ruhande abo bagabo bose uko mvuze ari bane Gasana Emmanuel Gasana Emmanuel wayoboraga igipolisi akaba yahawe kuyobora intara y'amajyepfo asimbuye Mureshyankwano ibyo njye nabwo bibonamo nk'ikintu cy'umutekano ariko nanone nkabibonamo nko kwigizayo abo bantu bagabo bane navuze bakomeye kuko bari bamwe mu bafata ibyemezo mu gihugu iyo urebye rero guverinoma isigaye ubona ko abantu basigaye muri guverinoma ari ba bantu wenda bazaba abantu b'ibikomerezwa mu minsi iri imbere ntitubizi ariko pururo muma abantu bari bikomerezwa basa nkaho bagabanutse muri guverinoma ariko ubundi nyine Marc urebye ntihari nk'igihe gishira gutya ukabona abantu bari inkora mutima babaye nk'abashimiwe mu kinyabupfura bashyizwe ku ruhande hagakomeza indi kipe nk'uko burya mu myaka 15 ishize nuko nguko babihozagara bagiye nuko kuba bamaze impaka bigiyeyo nuko n'abandi nabo bikomerezwa nk'abo none ubu ngubu naho hakaba haje ikindi gihe abo bantu b'inkora mutima nabo bashimirwa bakaba bigiye ku ruhande gato wenda atari kuvuga ngo barirukanwe cyangwa bavumiwe kure ariko hakaba hatangiye ikindi cyiciro cy'abagomba kuba hafi y'ingoma kugira ngo nyine ubutegetsi bukomeze mu buryo wenda bwajenda nk'uko abantu bakunze kubivuga wowe nuko kubibona ko nta ubinkora mutima igihe gisa nkaho ari cya burundu ibino bintu ngenda bibona nk'uburyo bw'imitegekere y'ubutegetsi bw'ibitugu uko byagiye mbibona iyo urebye nka experience yo mu bihugu iyo urebye nka nk'ibihugu nk'Ubushinwa ukareba Uburusiya bwo kwa Staline ukareba byo kwa Mao cyangwa ukareba ibya Fidel Castro muri Cuba iyo urebye ubona abantu bagiye batangirana cyangwa bikomerezwa mu butegetsi bose bagiye basigara inyuma ariko ntagamije kubaka izina ry'umuntu umwe
kubaka izina ry'umuntu umwe. Umuntu wese ushatse kuzamura umutwe ushobora kuzaba nka nimero ya kabiri cyangwa ya kangahe ku buryo yatera icyugazi uwo muntu umwe uba warafashwe nk'icyitegererezo, buri gihe kikakagira igihe agomba gusubizwa hasi. Mbese ku buryo ushobora gusa nk'aho ubona ko sisiteme ikora nkaho ibishaka kugira ngo hatagira undi muntu uzamuka ore hari umuntu uri hejuru buri gihe. Nkeka ko nino sisiteme yubatse kuriya. Ya kere kubaye hari akantu ushaka kongeraho ndagira ngo ushimire cyane rwose. Ya urakoze cyane Marc Matabaro kuri aka kanya uduhaye n'iryo sesengura ryiza udukoreye. Ndagushimiye rero ibihe byiza Marc. Murakoze namwe. Kasiye nta muhanga nawe uri umunyamakuru nubwo uri mu bihe twavuga ko bitoroshye ariko urakurikira wamenye yuko guverinoma y'u Rwanda yavuguruwe hari abashya bagiyemo imiterere y'iyo guverinoma yahindutse hari nka za ministeri za umuntu yavuga ko zasibwe ariko ibyo zakoraga ubwo byimuriye mu zindi ministeri. Icyo nshaka kukubazaho Cassien nta muhanga ubundi ivugurura abantu babateze yuko ryaza rigafasha abanyarwanda kubona umuti w'ibibazo bafite muri iyi minsi. Ibibazo birahari turabyumva, abanyarwanda barataka kandi abo batakira nta bandi nabo bategetsi babo. None nkaba nagira ngo nkubaze wowe ntabwo njye kuvuga ngo uduhe ibintu byose wumva iyi guverinoma yavuguruye yakora, ni byinshi ariko tubwire nka bitatu by'ingenzi wumva bakorera abanyarwanda nibura bakavuga bati koko ryavugurura hari icyo rizanye. Cassien nta muhanga. Ntabwo byapfa koroha mu by'ukuri ugereranyije urebye ukuntu muri no minsi Kagame arimo gutunganya inzego. Mu minsi ishize yaraherutse gushyiraho inteko ishinga amategeko. Inteko ishinga amategeko yayishyizemo abantu batamenyereye sisiteme, bafite ubwoba kandi bakunda gucinya inkoro. Ni nako byabaye rero no muri no guverinoma nayo yashyizemo abantu bamenyereye sisiteme bavuyemo, yazanyemo abandi bamenyereye gucinya inkoro. Nk'urugero nka Shyaka wasimbuye Kaboneka, Shyakuriya niwe wari umaze iminsi akora ibyegeranyo bishimagiza Kagame, avuga ko Kagame ubutegetsi bwe bukunzwe ku kigero cy'ijana ku ijana, avuga ko inzego z'ubutegetsi harimo na polisi n'ubwirasi abantu ku manywa ngo abaturage bayifitiye icyizere hafi ijana ku ijana. Ibyo rero akaba ari ibintu yihimbiraga, akaba ari ibintu yari ari aho ngaho akihimbira gusa agashyira hariya. Noneho uko gucinya inkoro kwe rero Kagame urabizi ko ari byo akunda cyane, ariko nko muri iyo minisiteri icyo navuga ikintu gikomeye cyane kirimo wenda abaturage bavuga ngo bategereze ko kigira icyo cyahindura nka minisitiri mushya. Icya mbere harimo ibibazo, wenda reka mpere ku buyobozi bw'inzego z'ibanze. Mu buyobozi bw'inzego z'ibanze hariho abantu bita ba midugudu bayobora imidugudu. Abantu bayobora imidugudu, urumva imidugudu ni myinshi cyane mu Rwanda, ni myinshi cyane. Abayobozi b'imidugudu ntibahembwa kandi noneho bakorera leta n'abakozi ba leta. Ikindi kirenze aho ngaho bagengwa n'amategeko nk'ayagenga abandi, n'uwakerewe gushyira mu bikorwa ibyo bamusaba, watinze gukora amaraporo ugize ibyagase bakagera ko bamuha bakabyita ruswa bamufunga nk'uko bafunga abandi, nyamara we ntabwo ahembwa. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane kireba uriya Shyaka. Niba koko aje kugira ibyo ahindura, yagaragaza ko abantu bayobora imidugudu ko bakorera leta ni iyihe mpamvu badahembwa kandi birwa basiragira mu baturage, cyane ko ubu ngubu hariho ikibazo gikomeye cyane ko leta ishishikariza abantu ibereka ngo bafite agaciro. Ugasanga abayobozi barirwa bajya kureba mu mazu, barakoreshamo amasuku, barareba abafite amavunja bakabahandura, n'ibyo ngibyo birwamo. Noneho rero umuntu akirwa muri ibyo azenguruka mu mudugudu n'ibintu byatengo by'amanota n'ibiki byose, ashobora gusanga abuze amanota ahubwo bikamugiraho ingaruka kandi adahembwa. Ikindi kintu gikomeye cyane muri iyo minisiteri ya Shyaka navuga,
azarwana nacyo ni ikibazo cy'ibyiciro by'ubudehe. Ubundi busanzwe itegeko nshinga rya kiriya gihugu nubwo barihinduye rivuga yuko ntabwo nibuka neza ingingo ariko birabujijwe kugenera umuntu ama serivisi ushingiye ivangura rishingiye ku butunzi. Nzareba neza article ariko irimo, ariko n'ubireba ibintu by'ubudehe niko bimeze. Noneho kuri icyo kibazo cy'ubudehe ujya kubona ukabona bafasha umuntu udafite akazi w'umushomeri bamushyize mu cyiciro cya gatatu. Icyiciro cya gatatu ari kumwe na meya uhembwa hafi miliyoni ebyiri. Noneho hakaba ari abandi bibereye mu cyiciro cya mbere. Icyiciro cya mbere ni abatindi nyakujya, ni bamwe barwaye amavunja, ni bamwe bafite ibibazo bikomeye cyane by'imibereho, ni bamwe bafite ibibazo bikomeye cyane by'uburwayi, n'abandi b'amavunja niho bari. Noneho abaturage bamaze kumenya yuko abari muri icyo cyiciro babatangira mituwele, ko abari muri icyo cyiciro bashobora kububakira, nabo usanga batangiye kwigagaza bakirwanira amavunja bakifata nabi kugira ngo baprofite ibyo bintu, kuko igihugu gifite ubukene bukabije cyane. Ibyo ni ibintu bireba Shyaka, ariko Shyaka ubusanzwe azwiho kuba akunda gucinya inkoro kuko afite umubyeyi bafungiye jenoside. Iyo rero ufite umubyeyi bafungiye jenoside aba ameze nk'umuntu urimo guhakwa, ariko sinzi ko azaba. Ariko ibyo ni ibibazo bimukomereye. None yego, none asiye nta muhanga, ntabwo ngiye kubera ko nshaka ku bintu bifite ingaruka nziza cyangwa mbi ku baturage. Ntabwo turi bunyure muri ministeri zose nk'iyi ngabo ntituyitindaho. Iyo ubanye n'amahanga, icyo twayivugaho gato wenda wadusobanurira nuko ingaruka bishobora kugira, nuko nk'iyo u Rwanda rutabanye neza n'ibihugu ruturanye narwo, abaturage ntabwo babasha guhahirana n'ibyo bihugu ku buryo bwabaviramo inyungu. Nacyo ni ikibazo wenda ushatse wabivugaho gato, ariko ahantu ngira ngo uze kugira icyo uhambwira ariho niba hari umuti abantu bazabona, ni ahantu hatabaye impinduka nko kuri Dr. Geraldine Mukeshimana, kuko iriya ministeri ayobora ni muri ministeri abantu batezeho yuko yatuma abaturage babasha nibura guhinga ibibabeshaho, kandi nibyo bihingiye bakabigiramo inyungu koko ihwanye n'imbaraga n'imvune bayivanyemo. Urabizi yuko ntabwo abaturage bahinga ibyo bashaka, yewe niba iyo babihinze iyo babyejeje ni ugusaba uburenganzira bwo kubisarura, n'iyo bamaze kubisarura amafaranga bahabwa ni ntica ntikize, kandi barangiza nyuma bakazajya kubigurishwa. Ibyo bihinge bakazajya kubigurishwa, bakabikurikira bakajya kubigurishwa ku giciro gikubye nka kane cyangwa gatanu. Iyi ministeri hari ikintu wumva wa kuba nta igumanyi wari uyifite, hari icyo ubivugaho? Iyo yindi nayo nari nkomojeho y'ubanye n'amahanga kubihindutse, hari icyo bizamarira Abanyarwanda? Sinzi niba wagerageza kubikusanya byose ubinyuramo muri make kugira ngo turebe niba hari icyo Abanyarwanda rwose bateze kuri iyi mpinduka. Urakoze cyane. Kuri Minisiteri y'ubanye n'amahanga yahawe Dr. Richard Sezibera, we icya mbere bizamugora kuba icya mbere asimbuye Louise Mushikiwabo. Mushikiwabo yari amaze gukerebuka, yari amaze asanzwe azi kuvuga, akavuga neza n'indimi. Ku ikindi yari yubashywe nk'umuntu nyine cya mbere ushoboye akazi ka Kagame, entre guillemets, ntabwo mvuga ko yari ashoboye akazi k'Abanyarwanda, akazi ka Kagame. Ikindi yari ashoboye kuvuga nk'uko nimaze kubivuga. Icya gatatu yari yubashywe nk'umutegarugori cyangwa umudamu. Ariko noneho Sezibera agiye gusimbura uwo muntu rumeze gutyo, ntabwo bizamworohera. Ikindi kitazamworohera nk'uko wari ubikomojeho, ibihugu tubanye nabyo byo mu karere ntabwo tubanye neza. Ikindi kandi ntabwo ikibazo ari igihugu, ahubwo ikibazo ni Perezida Kagame wihenura ku bihugu bituranye, nyamara akirengagiza yuko ibihugu duturanye ntabwo bimukeneye, ntabwo bimukeneye cyane nk'uko babikeneye. Kuko we nta kintu biza gufata mu Rwanda nka
nk'abagande bafata ibyuma bita injyama ni bimwe byashaje nibyo nabonaga bajyana muri Uganda, ariko u Rwanda rukeneye ibihugu bituranye kugira ngo rwinjize essence mu gihugu, kugira ngo rukoreshe ibyambu by'ibihugu duturanye byaba Tanzania yaba ari na Kenya bikanyura muri Uganda. Hanyuma ikindi u Rwanda rukenera gutumiza ibiribwa cyane cyane muri Uganda, ariko ugasanga Kagame we kubera ko atita ku baturage cyane arashwana n'ibyo bihugu. Bezibera rero kugira ngo azagarure umubano n'ibyo bihugu bizamugora, kuko na Louise mushiki wabo byari bimaze kumunanira ku buryo wabonaga abaminisitiri batari no mu nshingano zabo nk'abakaboneka bari bari muri local government naba nibakaboneka naba na generali. None Cassien nta muhanga hari ikintu unganira mu mwanya washize na Marc Matabaro yambwiye kuri Dr. Richard Sezibera, aho yavugaga yuko ubwo yari mu buyobozi bwa EAC kwa shobora kuba yaragiye agirana utuntu tw'amasinde muri rura rwego n'ibihugu. Utekereza ko ntagaruriro icyo ngicyo ubugacyo ari antecedent, ukuvuga ikintu cyabayeho gishobora kumubera inzitizi cyangwa nk'umuntu w'inararibonye, kuko ibi bintu bya politiki bimaze mu gihe, ntashobora kuba yabigobyora akabasha kuba yakosora ibintu bitagenda neza by'umubano cyane cyane hagati y'u Rwanda n'u Burundi, hagati y'u Rwanda na Uganda? Urabona ntaho ibintu bizakomeza uko byari bimeze? Bizamugora cyane kuko mu Burundi muri ya se nk'uko bivuze yashyamiranye cyane na Wirinyamitwe, kandi Wirinyamitwe ni uyoboye diplomasi y'u Burundi. Ikindi nk'uko nakubwiraga, abaminisitiri bose kuva kuri Kagame kugeza ku nzego zose bari bamaze iminsi bose bagira ibyo n'ibinyamakuru bigashyamirana n'ibihugu, kandi gushyamirana n'ibihugu unyuze mu binyamakuru ni ugutegura abaturage. Dishari rero si impamya yuko azashobora kugira ikintu ahindura, donc barahamushyize byo kuhamushyira rwose. Wabicamo mayange nk'uko abarundi bakoze kubivuga. Munsha make mu minota ibiri dusigaranye, tubwire wowe ikibazo cy'ubuhinzi urabona, ubuhinzi n'ubworozi urabona bagumishijemo Dr. Gerardine Mukeshimana kuba yarabyigiye, byo ni ibintu bigaragara, ariko iyi ministeri igumanye wari uyisanganywe, hari ikintu abanyarwanda bakwizera ko wenda kizakosorwa? Ereka ikibazo wa muntu we guhindura ministeri nta kintu bivuze, kuko hari hari ikintu cyitwa inkera gutabara. Hari ukuntu Kagame arimo kugenda yiyegereza igisirikare n'abakivuyemo bose, akaba ari abo aho ubushobozi, abo bantu no mu baturage nibo bafitemo n'ubushobozi, nibo bashaka amafumbire, nibo bagemura, nibo bagena ibyo abaturage barya, nibo bazana ibyo bagena amasoko, kandi bararusha imbaraga uwo mudamu ngo ni Gerardine. Ikindi, abaturage ntabwo bafite uburenganzira ku butaka bwabo bwo guhinga icyo bashaka no kugisarura. Kera nigeze kubona bigize gufunga abaturage ngo baciye ibigori mu murima wabo ngo bagomba gutegereza kubisarura byeze. Ubundi abandi bafite broke z'imiceri, umuntu arazaga akavuga ngo turahanga ngo uzahasarura ibiro 300 akabyandika, umuturage yasarura ibiro 200 akajya kugura ibindi 100 byo gukomplita kugira ngo ajyane 300. Urumva nagahuma munwa, nta burenganzira bafite ku musaruro wabo. Gerardine rero n'undi wese wahabwiriye ministeri ntacyo bivuze. Ikintu byagira icyo bivuga nuko FPR yahindura imitekerereze n'imitegekere, ikareka abaturage bakigenga ku butaka bwabo, ikareka kubateza izo nkera gutabara abo basirikare kagamaho imbaraga nyinshi kugira ngo ahari batazamuhinduka. Naho ba Gerardine n'abandi bantu bize ibintu barabyiga, ariko ntibabikoresha kuko bakubitana n'inkuta zibitambika imbere z'abantu badafite n'ubushobozi, batanasobanukiwe na sisiteme y'ibirimo gukorwa, ariko bafite izindi mbaraga bavana, bameze nk'icyo twita mu Cyongereza shadow government. Bafite ahandi hantu bavana imbaraga ziba zirushije iz'umuyobozi nyamuyobozi uri kuri tere cyangwa se uri muri serivisi.
niyo mpamvu Geraldine agira gutya gakubyari imibare ngo urabona ngo ukuntu bimeze ngo abafite ngo ikibazo ngo ni zero n'igice kimwe ku ijana. Hirya muri ministeri y'abaturage bakavuga bati abaturage bafite ibibazo by'imirire ni 16% ku ijana. Undi yaza nawe muri statistique kwa barwangombwa bagihari nabo bazanaga ibindi mibare yabo ugasanga byose birimo biravuguruzanya kubera yuko abantu bakora bameze buri wese ashaka kwerekana ko ari umukozi sistemu ntagari hamwe. Yeah, ndagira ngo ngushimire cyane Cassien Ntamuhanga wakoze cyane aka kanyu duhaye. Murakoze cyane namwe bwana Murindahabi.